Yesu niwe shuti yacu ni utwikorerera imibabaro n'ibyaha akatwuzuza na si Yesu ashimwe turabasoje mwese abakurikiye Kwizera Yesu TV tubasabiye imigisha y'Imana Imana yabahe imigisha mu izina rya Yesu tujye kuganira ku ijambo ry'Imana tubona mu gitabo cya Yosuwa ibice bitandatu turasoma ahantu hakeya ariko ni amagambo atwereka ukuntu Yosuwa n'ubwoko bw'Imana bw'Abisirayeli bazengurutse I Yeriko hanyuma inkike bari barubatse zikariduka bakinjira imbere mu mujyi kandi bikozwe n'imbaraga z'Imana mu by'ukuri n'Imana yabikoze uyu munsi tugiye kubona ko intambara nyinshi atari ubwo tuzirwana mu by'ukuri bwe n'Imana izirwana reka dusenge Imana Mwami Yesu tugushimiye ko uduhaye umwanya wo kumva ijambo ryawe ngwino ubane natwe kandi utuyobore muri ryo uturanize utwigishe yemba igikoresho cyawe gusa Mwami Yesu wewe wivugire kuko ni ijambo ryawe kandi umugisha buri wese ugiye kumvira ijambo n'abazaryumva nyuma bose basabiye imigisha mu izina rya Yesu amen umutwe w'amagambo uravuga ngo Imana ibwira Yosuwa uburyo bazazenguruka Yeriko Yeriko hari hakinzwe cyane kuko batinyaga Abisirayeli nta wasohokaga kandi nta winjiraga Uwiteka abwira Yosuwa ati dore nkugabije Yeriko n'umwami waho n'intwari zaho namwe ab'ingabo mwese muzazenguruke umudugudu rimwe aba ariko muzajya mukora kumara iminsi itandatu kandi abatambyi barindwi bazatwara amahembe arindwi y'amapfizi y'intama imbere y'isanduku ku munsi wa karindwi muzazenguruke umudugudu karindwi maze abatambyi bavuze amahembe amahembe navuga cyane mukumva amajwi yayo abantu bose bazavuga icyarimwe baranguruye amajwi yabo inkike z'amabuye zigose umudugudu zizahera ko ziriduke abantu bose bazurire umuntu wese imbere ye ku murongo hariya hepfo ko nta basoma ahantu henshi cumi na gatandatu ngo bagejeje ku nshuro ya karindwi abatambyi bakivuza amahembe Yosuwa abwira abantu ati nimutere amajwi hejuru kuko Uwiteka bahaye umudugudu ahangaha niho ngiye gusobanura cyane ngo nimutere amajwi hejuru kuko Uwiteka bahaye umudugudu urumva bazengurutse inshuro imwe buri munsi bakora iminsi itandatu bazenguruka inshuro imwe ku munsi ariko ku munsi wa karindwi bazenguruka inshuro zirindwi bisobanuye yuko karindwi ni umwuzuro w'imana ni umubare w'imana karindwi ubundi bivuga kuzura kw'imana plenitude ni ukuvuga ngo imbaraga z'imana nizo zakoze hariya hantu mu by'ukuri bazengurutse ku nshuro ya karindwi abatambyi bakivuza amahembe Yosuwa ababwira abantu ati nimutere amajwi hejuru kuko Uwiteka bahaye umudugudu ahangaha gutera amajwi hejuru icyo ashaka kuvugaho akenshi muzi yuko niyo dusenga hari igihe dusenga umuntu agasengera mu mutima nabyo Imana ijya ibyumva ubundi umuntu agasenga avuga n'ijwi rituje nabyo biremewe ubundi ugasanga nyine hari uburyo bwo gusenga butandukanye ariko ndagira ngo mubwire ko burya urusaku rw'ibintu by'Imana urusaku
mu yuvuga iby'Imana yuzamura ijwi mu by'Imana mu bintu by'Imana yusenga uzamuye ijwi yutehejuru n'ijwi usenga y'abantu bari hamwe bagasenga bazamuye ijwi arya amajwi ajya asenyagura abadayimoni arya amajwi ijwi ibintu by'Imana biri mu ijwi rizamuye bijya binaniza Satani n'abadayimoni burya niba ngombwa ukaba niri mu gusenga yeri mu cyumba ukumva uri gusenga usa nk'usinzira ukumva uri gusenga wumva mbese agatotsi kari kugufata cyangwa ukumva uri gusenga ukumva yenda ahubwo ntaho rugeze yenda urashaka kuhibagirwa burya gusenga uzamura ijwi cyane uzamura ijwi ahangaha ngo nimutere amajwi hejuru kuko Uwiteka bahaye umudugudu yasabye Abisirayeli Mose nako Yosuwa asabye Abisirayeli ngo nimutere amajwi hejuru nimuzamure amajwi nimuvuge cyane nimurangurure muvuge cyane mutere hejuru ijwi amajwi yanyu muyatere hejuru cyane noneho umudugudu imidugudu mbese ya Yeriko iriduki kuko Uwiteka bahaye umudugudu mu yandi magambo ahandi bazimuvaga buri munsi ariko bucece iyo se barabwira ati mujye muzenguruka bucece umunsi wa mbere bazenguruka bucece umunsi wa kabiri bazenguruka bucece umunsi wa gatatu bazenguruka bucece wa kane wa gatanu wa gatandatu ku wa karindwi noneho muzamura amajwi ngo nimutere amajwi hejuru nuvuga ngo mbese ni nka moteri mbese ukuntu itangira isa nk'idafite imbaraga nyinshi ariko uko wagisera mbese uko ukandagira umuriro niko imbaraga za moteri zikora cyane ubwo rero bagendaga basa nk'ari nka moteri itangiye kuzenguruka ariko noneho ku munsi wa karindwi iyo swasaba ko bakaza umuriro noneho bakazamura amajwi cyane bazamura amajwi cyane igikuta cy'ariko cyikubita hasi amajwi avuga Imana amajwi avuga iby'Imana amajwi y'isengesho amajwi y'abasenga y'abantu bazamuye ijwi basenga y'abantu bazamuye ijwi basingiza Imana y'abantu bazamuye ijwi bahimbaza Imana y'abantu bazamuye ijwi bavuga ishimwe ry'Imana y'abantu bazamuye amajwi bari muri mudu y'ibintu by'Imana abadayimoni baranyeganyega bagashya bagahunga urumva aha bazamuye amajwi bazamuye amajwi ntabwo bakwizeho inyundo ku gikuta cy'Yeriko ahubwo bazamuye amajwi nk'uko Yesu wabivuze bazamuye amajwi cyane igikuta cyikubita hasi kuko bazamuye amajwi mujye muzamura amajwi igihe imyuka yishajije mujye muzamura amajwi igihe abadayimoni bishajije mujye muzamura amajwi igihe Satani yahagurutse mujye muzamura amajwi mu gihe mwatewe n'imyuka mibi mujye muzamura amajwi mu gihe muri mu rugamba murwanya Satani mujye muzamura amajwi icyo gihe igikuta kizikubita hasi mu izina rya Yesu mwami tugushimiye ijambo ryawe hano bazamuye amajwi igikuta cy'Yeriko kikubita hasi uretse ku gipande cya Rahabu kuko bashaka kumukiza ariko ahandi hose igikuta kikubise hasi byerekana yuko mu kuzamura amajwi kwacu tugusingiza tuvuga ibigwi byawe tuvuga dusingiza Yesu tuvuga izina rya Yesu iyo tuzamura ijwi iyo tuzamura amajwi yacu azamura icyubahiro cy'Imana avuga Yesu neza asingiza Yesu ayo majwi azamuye gutyo ajya kubita hasi ibihome bya Satani ajya kubita hasi inkike zigasenyuka ajya kubita hasi abadayimoni agatwika imyuka mibi amajwi yacu umwami ndasabye kugira ngo abantu bumvire ijambo bamenye iryo banga ryo kujya bazamura amajwi yabo mu gihe bugarijwe kugira ngo ibikuta by'Yeriko byikubita hasi mu izina rya Yesu amen Imana ibahe imigisha mwese mu izina rya Yesu amen Yesu niwe nshuti yacu ni utwikorerera